mfite umutima wa gitwari ari kundeba, you know, nera for real, you got my respect and you got my attention. So it's cool. Hey, Imani Rwanda ubundi for real. Dimwe ne kanyarwanda umva nge nkubwire nuko ubona ndi muto yariko ngenda kuvisa ukuri kuko nabanye n'abakuru bantoza gukunda ukuri kumutasanga mu makuru akungwa keshi n'abakuru batateshutse umuco nko bagusimfuse ibico nje n'Imana urwanda njyewe ndi ntwari nkaba n'imansi ibyo nkora ndabizi umuntu wese wifuza gusenya u Rwanda for we hamagara ye hano ku isahani samahani base ibyo nkora ndabizi hano sindi umwambusi hano ngenda umusisi kandi kufi y'irusisi many sing umusinsi. You can feel me now on the moody studio. This goes to everybody who supported me in my music. Still. Kwanza kushimira buri munyarwanda kazi, buri munyarwanda, buri munyafurika. Ndetse n'isi yose gahunda ntakundi gusakaza uyu muziki kure mu gicumbi. Shimira amazina atandatu bampaye kugira ngo mbavuge karimwe. Nafashije mu rugendo nari ndimo ibibazo byari byinshi. Wamfashije for the first time unyandikira ingoma yanjye ya mbere najyanye indo studio wampaye inspiration zo kuza komeza uru rugendo nubwo rwari rukomeye ndashimira kandi na nitaba anakre directeri w'umugisha mafumbi this was hard wampaye platform nakomeza ngenda mu muziki for the first time abantu ntacyo bari basi waka shimire umusaza kerezoji kabone n'ukuri kumbaza wibazishwa naburi mu bafashije mu rugugye ndo ndimo none reba hongeze men nuku nukumene kandi ntandukanye n'ababaraba bamwe buri gihe bifana kandi bafite abafana niganje ntitungana cyanje n'ugusana rap sociology ikindi washimira ndashimira neranet ndashimira diane mama mukuru ndashimira Vanti Valensi nirenganya Meni nago nje nakurenganya for real in the game you was supporting me ndashimira buri muntu wese unsi. Ya reka tubasuhuze abakurikiye Vanti Motivations VANTI Motivations kuri YouTube channel aho tuba turi kumwe na Crezo G Samuelo Habimana kagatika kuriye kugasi kagakurana ubutohere reka mbibutse kwicara ikiganiro The Talent Talk Show aho turi kumwe n'umutumirwa turi buze kubereka mu kanya ariko nyira mwatangiye no kumubona kameramani wahera hasi utwereka kifungo k'umutumirwa wacu kugira ngo tuze kugarira turi fresh and clean. Ngira ngo muramubona umusore witwa Roho. Roho bite byawe? Yeah, ni fresh bro. Ni fresh cyane. Fresh bro. Yeah. Na umeze neza? Yeah, ndashimira Imana bro. Kuri Fira, kuri Kenya Trap Gengo, ku mpeta za danger. Kungwe y'umwera. No kungwe y'umweru no kuma verne kunzara. Niniki. Ndabona ufite ninigi hano ndabona ufite agaherena ibyo watubaye amatwi aya egereza microphone tuganire fresh ya na dread wifunze fo n'ugushima rugira bro yes n'ugushima rugira reka tubabwire rero ko kuri Vanti Motivations murahabona umusore w'umuhanzi ngira ngo murabona ko yambaye neza nk'abahanzi ashobora kuba ari umukunzi wa EPRFC nibyo ntacyo mvuze ngiye reka mbabwize ukuri by'imipira nari mbikunda kera ariko wari ubikunda cya kinyarwanda nyine byumva narabikundaga kera ariko narabetinze mani barandya mpita mva mu bintu byo
cyo gukunda imipira usikipe mfana n'imwe tu Chelsea nubwo ubu ntaza bakinye basigaye bakina ariko Chelsea ndayifana gusa mu Rwanda nta kipe mfana mu Rwanda nta kipe ufana so uyu ni roho rero roho n'umuhanzi w'umurapere twigeze tuganira mu mezi nkanga hashize tuganira arimo abishyira hanze cyangwa se anera abantu batandukanye muri game harimo Phil Peter harimo Bad Drama kubera ibintu by'amakompetition bagiye bajyamo ntibyamuhira so mu minsi ishize rero nibwo hari competition yabereye kuri social media kuri Instagram yishobora kuba yaramuhiriye kuko ntabwo inkuru yatubwiye turi buganireho ari yuko hari abantu ari bunere ahubwo ashaka kuza kuvuga ijambo ryiza ibyo turaza kubigeraho so roho rero yakoze indirimbo zitandukanye tumuzi mu ndirimbo hino gira hino baby gera hino bad guy, bad guy, bad guy, bad guy, you know that I love ya, bad guy. Tumuzi mu ndirimbo nka never give up. Never give up, bro. Ni ndirimbo nkunda urumva. Nyikundira ko irimo ubutumwa urumva. Byonyine ni izina ryayo. Never give up. Urumva so. Ni ndirimbo nkunda ariko ntago nyiririmba. Tumuzi mu ndirimbo genza gake. Ya genza gake ni ndirimbo akoze mari. Ni habayeho noneho hari ndirimbo muri iyo ndirimbo genza gake afitemo from Hunda havuga ngo mukenyere mutahe cyangwa mukenyere dufatanye cyangwa abyibagiye bro mufatanye dufatanye cyangwa mukenyere mutahe mukenyere dufatanye cyangwa mutahe so washaka kubwira abandi ya nyine urumva niba ubundi abantu bafatanyije ni ibintu bigenda neza sibyo so mu gihe bamwe badashaka ko bafatanye ibyiza babaha umwanya bamwe bashaka gukorana then bakagirute bagakomeza bagakora bo nabo bakagenda gukora umwe ku giti cye so nuko navugaga ntabwo mbyibuka neza agateruro keza bite bite sawa ntabwo mbyibuka neza agateruro navuze ariko naka nakagengo rero mu gihe dukomeza tuvuga ku ndirimbo zawe rero wagiye ukora bansuza bakurikiye Vanti Motivation ya by the way mbo nkuko mubibona hano ni umusore w'umunyarwanda umva ebana nyine witwa Roho ubundi abantu iri zina baryibazaho Roho Roho ni Roho ntabwo ndi Roho mutagatifu nta nubwo ndi Roho mubi ahubwo ni Roho mbi rompi reka reka nge ndi Roho gusa akadomo rero umuntu ushaka gushyiraho akandi kantu kambi cyangwa taga uwo nguwo nakenyera atahe cyangwa dufatanye nge ndi Roho gusa full stop Roho full stop ya yes ni Roho ngaho ubwira ba bantu basuhuze usa nkuvuga bite ubasuhuze dusayitinga ariko umuntu wewe ni ngiye ngunda gusayitinga bira ni kabaka bebe bite abanyarwanda mumeze mute nari ngiye kuvuga ngo wahiye nivuga ko ejuru bari kubyanga ngo hahiye he ko hahiye da ni bona umutuku mwari hahiye era ari nk'umutuku so hanyuma kandi Roho igeza kuri ndirimbo yitwa muri form muri foma muri fo wabwiraga abane ko bari fo nabwiraga abantu bose nanjye nibwira nawe nkubwira muntu we ko mbwembwe kuko ari gihe sibyo umuntu aba reka kuvuga muri fo ntabwo ari kugisinga umuntu ari we wese sometimes nawe ushobora kuvuga gusa ko burya ndi fo sibyo bitewe n'uko hari igihe uba expectinga gukora ikintu fresh utagikora fresh nyine bikaba fo ibintu nisi ubwayo ni fo hano navuga ngo dore wa muteze imisi kandi uzikimana imuzi mbese ninde wabubizi cyangwa yafashe agacuma kumva nyine abantu bagutega imisi batazi ibiri bube kubera ubundi hari ijambo ndi gukunda mwino misi ngo nobody knows since nobody cares nobody knows since nobody cares Roho reka tubikore dutye umaze kwibwira abanyarwanda kuri Roho hano mfite instrumental eshatu zitandukanye Sarum rapper sibyo ibintu ndabikunze Sarum rapper ni kumwe ugiye gusaba interview bura agatekiniki yo bakubajije bivuga ngo
Thank you for the weighted question. Yeah man. Roho numuraperi. Roho numuraperi. Ngira umukanya maze kumva uburyo yadukubitaga ka freestyle k'indirimbo ye yakoze yitwa Muri 4. Aho yavuga ko yabwiraga buri wese nange ngo yarambwiraga. Yarambwiraga roho rero nk'umuraperi. Ikiganiro cy'abaraperi cyangwa se cy'abahanzi ntabwo ari ikiganiro nk'ikinama y'abaminisitiri igiye gufata imyanzuro yo kwirinda COVID-19. Ahubwo ni ikiganiro cya show muri Talent Talk Show. Tuba tuganira nyine kugira ngo twentertaining abantu ariko kandi tunagaragaza impano zitandukanye z'abahanzi nyarwanda. Roho hano mfite beat eshatu. Ngiye gukubita beat imwe. Nyuma yaho turakomeza tuganire. Man. Nta kibazo bro. Twagiye. Many, I'm in the game, nobody knows about my life. Aho nyura mu nzira, ibyo nkora n'ukuri. Rap yanjye nyobora, rap yanjye nyobora. Maso yanjye reba ati nyabisi ni babi. Naho nita inshuti magara ni bo banyita mbiga. Ibyo nkora buri gihe bikaraburizwa. Gusa rugira ni we buri gihe utinda. Mena abana b'imihanda barira. Bajeho ubafashe, igo Rwanda rwesho. Igo Rwanda rwesho. Aho nyura ndahabona niko ejo ho. Ntabwo mpasi. Ejo burya hari mu biganza. Roho, roho, roho nziza panambi. Ibyo nkora ndakora, ibyo mvuga simvuga. Burya nkaba niga vuga byinshi niga n'ubu. Man in the street, turi mu kibuga niko. Man it seems like we in the battle. Man, mumpe beat niche. Yeah man, loho Mr. Energy. So mungu ufite utu energy twinshi cyane. So iyo tugarutse rero tuvuye muri aho ngaho akalibrike nkita show the public your talent. Yeah. So you have to show the public your talent, man. I did, bro. So and you do it well, man. Yeah. So thanks. Thank you, man. Welcome. Congratulations. Yeah, so never give up as you sung it, man. So I got talent. Yeah, thank you. You're good, man. Yeah, sure. For real. You got the ride? You got the vibes? I got the vibe, I got a drip. You got the drips, drip, bro. And the energy. Hey, energy. Really? Hashtag. Abanyarwanda barabizi. Barakuzi. Ntago banzi. Ni baragiye kumenya koramo Raibanu bibutse ko ari wowe. Ninje mane. Babwire ko ari wowe. Ubundi se haya. Muranzi cyangwa ni bimwe byanyu ubundi cyangwa barakwibagiwe baranyibagiwe kuko ma S gari ariko ubundi roho barakuzi mane hajya ndinde ubundi ndinde mane ubundi nge roho twumva ushobora kubura kwibaza no muntu muzi ninge uri gutekereza ninge roho ntabwo barakumenya zana microphone ngufashe nkwereke akantu nkorera roho ntabwo bakuzi umeze gutyo vungura dread roho bakumenye bereke roho ibi mu bikate kubita igisaje kubita gutya reba yewe roho rowe yewe roho yewe anyway twagiye ubundi uyu niwe roho birabyo gufunga na gahezo so impamvu nkubwiye rero ngufungura dread impamvu nkubwiye ngukuremo Raiban nuko hari roho nabonye arantungura hari roho nabonye ndamwishimira wari umeze gutyo nubwo atari zo vibe yari yambaye nigeze mbona roho wambaye costume yarameze ite so mu rohora Pastaro, ubundi roho nyine ariko urumva roho nakantu gakwiye karimo ubuntu bw'ubumana roho ubuntu bw'uburoho ubundi roho mu kinyarwanda nyirizina ni suba byita neza roho ufite uburoho aya bro aya mane uburo nyine nk'iyi mikorofone ifite ubu mikorofone umuntu nawe ufite uburoho aya man buroho uzi ko bivuga umururumba sibyo bahera umururumba man ako ndabufite umururumba wa femu ndabufite man uburoho ufite uburoho ni nayo mpamvu nakubonye muri
Nela Net Got Talent competition yabere kuri Instagram live so ni competition yabaye nakurikiranye nk'iminsi nk'ibiri so watubwira byinshi kuri la competition kuko narakubonye warakoze performance nziza nubwo hari gihe cyageze nkakubura ntabwo nzi byari byakubaye ubwo nduraza kubwira n'abakurikirana na Vanti Motivations so ndagira ngo udutembereze muri rwa rugendo rwo kuri Nela Net we got talent competition so numara kutunyurira muri rwa rugendo utubwire byaje bite wabimenye ute wabigiye mute amahirwe warufite na yahayo wihaga ugeranyije nabo mwakompetanaga ndetse kugeza aka kanya ntabwo wagize amahirwe yo gukomeza ngo ugere kuri final ariko ari muri semi final kugera aka kanya kunyura muri Nela Net talent we got talent competition byagufashije iki hari platform imaze kukugezaho hari imiryango byafunguye mbaje ibibazo byinshi ariko ntekereza kufata mu mutwe wabyumvise twagiye for the first time I want to thank umuntu ufite umutima wa gitwari aikundeba you know Nela for real you got my respect and you got my attention urumva iri ni idea nziza umva nabantu benshi bafite means zo gukora kiriya kintu ariko se nibangaye babikora nababikoze bigera hagati bakiruka umva no but yarabikoze and she got some sponsors abantu hari nabandi bantu babonye ko ari igikorwa cyiza then bamu supporting mu gikorwa yararimo so iyo competition nayibonye I was on Instagram then mbona post umuntu wari wayepostinze ni arisudi then yeah bitako mvuga ati let me try this kandi umuntu ukunda ibintu bya competition you know kuko buriya ndabizi muri competition you got to learn more things sure. and new stuff so yeah, sure. ndayitabira then yari gukora aka video uri kurapa you know then subundi rukumbona cyangwa urebe roho ubundi abakurikira Vanti Motivation no roho muri kumubona bite sawa rero ubundi ndamfata aka video wenda ntago nkibuka verse na naririmbye mu neza muri aka video gusana aka video nakoze ka old school hip hop iri ikomeye iri hard you know zizazi ni mwiti njyana z'umujinya no it's yeah it's for the hard stuff then ndagakora ngira amahirwe you know I be choosing then ndakomeza yeah muri rusange yari competition yo gutsindira amado uburyo banabikoze neza cause there were two parts abaraperi n'abaririmba abaririmba wa mbere yari gufata amadolari cy'atanu n'urap cy'atanu none waboneka n'umuntu uza gutera inkunga competition atanga 1K USD then ugera kuri final wa kabiri kuririmba aratwara 500 n'umurapera atware 500 you know ni ikintu buri muntu wari urimo wese yumvaga afite amahirwe yo gutahana kamwe exactly you know, and those kubera n'umuroho wanje n'uburoho wari ufite ariko wibuke ubwire n'abanyarwanda byo bakubitaho na gakude gutya yaba bundi bandi mbwembwe ya noneho kubera n'umuroho wanje uroho uroho ngira no then ndavuga ati iri rushanwa ngombe nditsinde mani nari mfite confidence kuko nari ndi kuvuga n'ubundi abantu duhanganye ni woja gusamani finally nabonye ubwo woja ushatse kuvuga ikintu nyine numvaga numvaga nyine ndi butsinde donc you were overconfident to the level that you vuga ngo everyone who were there ntabwo deserving to be no navuga ngo barabi deserving gusa nyine yuri mu kintu cyambere uriyizera sibyo ko yutangiye uvuga ati uno muntu arantsinda kujya gutanga ga freestyle ugahita wibuka cyaje akavuga eh umuntu arandusha ariko ugomba kwizera wowe ubwawe then ugakora with the energy yeah sure energy ntekereza ko nanabonaga uko waririmbaga wateguye competition iryo jambo energy mpamvu narigarutse cyane nuko ari mu bintu yakunda kukubwira ngo roho energy which means ko ushaka kuba waraconvince ababikoraga mahezmake utakomeje rabyuraza kubitubwira wari ukiri kutunyuza muri urwo rugendo rw'iyo competition nkomeze
ijambo ni ryawe nyakubaha roho. Okay, murakoze. So then bo yurushanwa yari rushanwa yateguwe ubonera no murundi kazi umva then bashiriva abroad y'u Burundi then yari rimwe abantu umva batandukanye abanyarwanda n'abarundi so mu baraperi nabonye baraperi babizi kumva abarundi bazi kurapa sometimes mitamvuga nabo tubona kuri platform ntabwo ari bo tuba dukwiye kuba tubona haba hari abandi bapeti kumva babuze spotlight ya ariko bafite talent kumva bafite kimwe nyine tunabishire no mu Rwanda hari abaraperi ubundi tutabona ubundi abari bo tuba dukwiye kuba turi kubona kumva kandi abo baraperi then abo barapa nabonye bahazi kurapa abana bategura stage they were ready for kumadorari urumva hari nyine idorari mani rirubaho kumva idorari 1500 eh umuntu yakora buri kimwe umva bakoze nagiye nigira utuntu twinshi you know ya nabateguye stage nahuye n'abantu benshi abarapa namenye ntari nzi ni nka abaye barapa amenye SARS the great ntekereza ko nawe watwaye wundi ya okay competition hari nundi nabandi benshi cyane ba DJ Mahom nabonye waruhanganye witwa Young Devotion yeah, Young real. Devotion mbere ntekereza ko iri muri competition mbere yuko ujya guhangana n'umuntu kuye kubanza kumukora whole research ukamenya umuntu mugiye mugiye kumvana mu mbaraga uko ameze so niki wamuvugaho so umuntu wari guteye ubwoba mbere yuko mujya muri competition umuntu n'ubundi usanzwe birimo cyane bimeze bite no, ubundi nyine nkuko nabikubwiye sibyo yo banza kwiga mu adversaire mugiye guhangana nko kubivuze sibyo but kabone niyo wabona wenda asanzwe afite ibintu bya danger kabantu hari aba bari gutora ntago baba bari kujya kureba ibyo yakoze tuba turaho kokanye sibyo umuntu ashobora kuba afite indirimbo yabaye hit sibyo ariko ibintu live man abari live uri kuririmba ibintu bikurimo harimo cyo tunes ngo bakugira ukuntu kumva biba bi live niyo mpamvu ntabwo ukwiye kugira kuri live kubera isaha ni isaha umuntu ashobora kugutungura ko hari harimo abantu benshi baririmba ngo ba ti dramati ako se ba nako ntago bageze kuri fire roho rero wisanga muri competition urakoze uboneka mu bantu bagera kuri 20 list ndende nabonaga nera yari yasize kuri platform ye y'abantu bagomba gukomeza mu kindi cyiciro urakora ugera mu cyiciro cy'abagomba kujya kuri semi final ari bane muri hip hop tuza kugira gutya uri kuririmba turakubura nyine baravuga ati nuko umwuka wera abaramujyanye nyine se akwiye mbabwira ndi roho mwumva iki abantu ntiyago bu niyo mbabwira ndi roho nyine nose Yesu yari yigiritse abantu intumwa ze intumwa zi kwa kundi uba ugiye kunama ngo wishime cyangwa ugire akantu muzaza bayaburiye mu myotsi kumva nanjye rero nuko ubutumwa nari mfite muri kompetisiyo bwari burangiye nisubirira iwacu nyine iyo uri roho nuko bigenda ariko frankly speaking nyine nuri guhisha abanyarwanda cyangwa wagiye ureka ababizi bazi ibyabaye ababizi barabizi kumva ababizi barabizi byageze bite ndatuma nseka nkarira bro iyo nsetse ndaye nanjye cyangwa ndire nshandire ibyabaye byatuma ndire ninde warize abarira se n'umwaza so roho tugize gutya turakubuza wagize ikibazo cya internet wagize ikibazo cya connection wagize ikibazo cyatumye nyine tudakomeza kubona muri competition kuko uri mu bantu njye by'umwihariko nahaga amahirwe yo kugera kuri final nkuko byanagaragaraga byanagaragaraga ko wagera kuri final roho tugira gutya turakubura wagize ikibazo cy'icyatumye udakomeza muri muze ibintu navuze ntabwo byumvise rega kuri konsesi ko kuvugwa cyangwa ya kampani ya telecommunication yaragutengushye ari ibyo birimo tutakuye ntabwo mva nyivuga hano se ntabwo nyivuga ntabwo iratwishyura nyine mbona ikindi ariko uburyo byagenze uko umunsi wa competition
no, I wasn't around. Byabaye bintunguye sibyo ira semi final, you know, bisaba kwitegura phone nandi gukoresha nari niriwe nyikoresha nta muri rurimo uhagije. So nk'intwari yutewe niyo tabufitemo bullets, you can use stones. So naravuze reka ababirebaga urumva nahise nkorera hehe aho nari ndi kumva nitegura gato ndakora gusa umuriro nyine wa phone phone ya SSC mape mbabwije kuri banyarwanda. Yasizima ndemere nyine agafone iskezimya yasizima ariko mbitana nagenda nyine gutyo bagire bate babyumvisha abanyarwanda siko bumva bumva kare azu kinyarwanda sigayense kera navugaga kinyarwanda kitari wari ubirya nari mvuga nabe ariko wari uvuga nabe kera ariko bro. Yes, malgré les défis wahuye nazo muri compétition, ntabwo wageze kuri final. Yeah. Ariko at least no kuba arageze kuri semi final ariwe munyarwanda uri gupresent uri kuri presenting u Rwanda. Mu rappers cause. Mu rappers ni ikintu cyiza cyane, mu baririmbyi harimo umuhungu bita Manzi, sinibuka irindi zina rye ntabwo nabikurikiranye cyane. So ni ibintu by'agaciro, ni ibintu by'agaciro. Tunashimira Nelanet wagize iriya initiative. Nyuma rero yuko dusangije urugendo rwa kwa Nelanet muri competition, ngiye kuguha indi beat tugaruke utubwire ibyo wayikuyemo. No music. Ski. So it's cool. Imanye Rwanda ubundi for real. Dimwe ne kanyarwanda umva nge nkubwire nukubona ndi muto yari ko ngenda kuvisa ukuri kuko nabanye n'abakuru bantoza gukunda ukuri kumutasanga mu makuru akundwa keshi n'abakuru batateshutse umuco nko bagusimbuza ibico nge n'Imana Rwanda njyewe ndi ntwari nkaba ni Manzi ibyo nkora ndabizi. Umuntu wese wifuza gusenya u Rwanda for we hamagara ye hano ku isahani samahani base ibyo nkora ndabizi hano sindi umwambusi hano ngenda umusisi kandi kuviye rusisi man sindi umusinzi. You can feel me now iyo ndi muri studio. Yeah man, you can feel me now iyo ndi muri studio kuva Rusizi naje Kigali nje guhiga ntari umusinzi. So very nice bro. Rumusizi. Yese ko sigaye mvuga n'Imanya Rwanda free. Nanabwira abanyarwanda kiyo ari akantu kagiye kujya gaca kuri Vant. Mbe mbareme kuri FM. Ego ni munde mukazaje. Bosi sibwo nabyumva wanyu kari bosi. Bosi wa Vant se. Ose ni mbangu bisemwo aka jingo. Hanyuma se watwishyuye wowe. Ariko kasi bwo mbishyures. Mama yacu ni 07. Okay, twakomeje. So ako karagaciyemo ko gutebya ahari abanyarwanda kandi koko b'abanyarwanda bimanya urwanda batari intati. By the way, ufite indirimbo yitwa Kwanda. Yeah. For real. Ndayigiramo. Ushaka Kwanda. Nkeneye Kwanda. Eh. Ese ukeneye Kwanda. Yeah man. Ese ufite gahunda. Ndayifite. Tuzamura urwanda. Ndahari. Hejuru cyane. Yeah man. So muri bakuye umuhungu n'umuhanzi umwiza ukeneye imbaraga zanyu banyarwanda, banyarwanda kazi muri mu Rwanda n'abari muri diaspora. Akeneye imbaraga zanyu kugira ngo mukuze impano ya roho. Yeah. Zo uko mbibona ndabona kirino mutoya, umwana ugifite kuhaje, ufite kuhaje, ufite energy. Musaza bro. Yeah, ufite ubwanwa ari kuri muto, ufite kuhaje. Ah, ndi kuvuga aho kumva iyo sound yanjye. Okay. Sound card. Kuga sound card. Ninga kamwe ka Safi aririmba se. Oya. Ajumvuse. Okay. Roho rero unyuze muri competition. Yeah. So ugiye watubwiye imbogamizi wahuye nazo kugira ikibazo cya network, kugira ikibazo cya telefone yahise yizimya, kugira ikibazo cy'uko utari wamenya amakuru mbere y'igihe gasa nk'ibigutunguye. Yeah. Hanyuma
byarangiye bityo competition irarangira cyangwa hari hari byo wigiyemo se ku baraperi bagenzi bawe mwari kumwe ku kubuntu n'ubumuntu bwo wateguye competition cyangwa se kuri donc kuri kuri uwo mutima yagize hari cyo wabikuyemo hari cyo wabyigiyeho hari izindi avantage ushobora kuba waragize kuko nabonaga muri comment abantu benshi bandika roho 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 bigaragara ko abantu bari bakwishimiye kandi ntekereza ko babibonaga hari indi avantage ushobora kuba waragize kubera ko wanyuze muri competition ya Nelamet we got talent competition ya nkuko nabivuze buri kintu kibaye mu buzima bw'umuntu umuntu muzima akwiye kwigiramo isomo you know didi negative side cyangwa positive side rero nigiyemo kubandi barapa nkuko nabivuze buryo barapamo buryo bandika you know buryo ba vibing muri beat cyangwa n'uburyo batanga freestyle byanatumye nanamenya nyina abantu ntari nzi abavandimwe babatoranye bacu biburundi kumva so ni kintu nshima nanashimira imana nanashimira n'uwateguye competition mbona ikindi nigiye nyine kuwateguye competition no to give back to your society yo kumva nicyo kintu abantu tukwiye kujya dukora bo kuba sinakomeje muri final sibyo ari kurumva ndi kuvuga ko hari cyo byamariye kumva to mean nanjye nyine ndi ku giving back to my society kugira ngo mbabwire nundi ufite uwo mutima hari abantu baba bafite uwo mutima ariko kwitinya urukumva wenda udakoresha social media ariko ushobora kuba udakoresha social media hari umuntu ufite social media akoresha kandi zinakurikirwa then ushobora kumusaba nkavuga se ni gute nakora competition muri ibi bihe bikomeye bya corona kugira ndemere abanyafurika bagenzi bacu kamwegera bikajya bica kuri ntibisaba ngo ukoresha social media so icyo ni ikintu abantu dukwiye kwigira kuri nera bo wambajije byararangiye gutyo se byararangiye sinakomeza sinagera final kumva bo icyo nakoze na celebrate nyine abatsinze ndavuga kongs ya kandi abatsinze bari babikwiye kumva so then kwa kundi ubutazi ko hari ikintu kigiye kukubaho mu buzima bwawe so hahise haza umuntu mu buzima bwanjye you know then ku buryo bitunguranye nyine kumva aramfasha you know aragufasha agufasha iki oh byaba ari ibintu nibanga ry'akazi sibyo nuko hari umuntu wamfashije kumva ni umubyeyi kumva twamuremera ni umubyeyi wanjye niyo mpamvu nanjye ubundi kumva umuntu abakobwa abasore abagabo n'abagore waba uri inzobe waba ufite uruhu nk'uru rwanjye rutari urukara rutari rwiza cyane ikintu ngusaba ni ukujya muri shiki floor ya mbere muryango WE01 uzahita ubona ni urenze ahantu mu ivuriro ryitwa ubwiza uhita ubona uhita uhabona ahantu icyapa cyiza uzi ijambo ryanditseho mbaza ngo ni irihe ni irihe seho age fighting beauty bivuze neza age fighting beauty Yeah, uhita ubona ivuriro rya icyapa cyanditseho Age Fighting Beauty. So ni abantu bagufasha gusa neza uruhu rwawe rukaba soft ufite utuntu tw'uduheri utazi ari ibiki byaguteye mana ibyo tugenda ku kanya urumva nanjye ntangiye gukoresha kini iki kwa kagafesi rero uwo mumeri yanamfashije kumva n'ubu turi kumwe nyine ni kwa kundi hajya bavuga ngo ubwiza ibyiza byisanga babivuga gute ubwiza bwabyaye amavu amata yabyaye amavuta cyangwa se ubwiza kuva mu bwiza ujya mu bundi kuva mu bwiza ujya mu bundi so ni ukuvuga ngo ni muri Age Fighting Beauty aho bagufasha kuba wasa neza bafite amavuta atandukanye byiza cyane so ukaba umushimira rero nyine hari gushimira batari mu magambo ubu uri kubigenza ariko
So ubushize rero ubwo duherukana watubwiraga gahinda ufite na Marira watewe na Phil Peter ndetse na Bad Drama naje muri kagombo kubavuka mane byararangiye bibi ihorere mama nibihorere munyana ntago nyibarakarije abanyarwanda tuvuge ko Nelanet yaba yaragutumye Amarira Phil Peter na Bad Drama baguteje yabararangiye ukabarongiye kugira icyanga cya competition uko duheruka nubwira ko competition nta cyanga cyazo ugifite tuvuge kwa kanya umeze neza nisubiyeho nyine ndanonyana ndakigira So muri iyo minsi kandi uri muri competition mbere yo kugera kuri semi final wari umaze iminsi mike usohoye indirimbo yitwa Iyerekane. Mbere yuko tubwira Iyerekane icyo washa ushaka kuvuga ugiye kudukubita freestyle. Freestyle umunyarwanda wese ari burebe akavuga gucyakura. Abahanzi bacu twahaye amahirwe batweretse ko icyo bashoboye ari ukunywa itabi no kujya iwawa. Agare nyembivuze. Batwerekereza ndo jubivuze. Imumuse. Mujye kuri Insta mumukurikire. Mubwize kure ngo ba je nabo mbise. Kuburyo umunyarwanda rya kavuga ngo wow. Freestyle. Aba rapperi twahaye amahirwe benshi batweretse ko icyo bashoboye kwagiga kubashyigikiramo ari kiri. Bashoboye kuri ka. Kuzika. No kun. No. Spaji. Freestyle. Yeah man. Avec énergie, with the energy. Okay. Iyi nyituye umunyarwanda wese ahava akagera kuva ku wanyibarutse kugera ku munyarwanda utanzi ugiye kumenya aka kanya. Nitwa Roho mbibutse kariko nitwa. Roho mbi. Kompuze mbibutse nangu mbuze. Manyarwanda. Mwaka watanye kunu chiri wabu. Undi freestyle lega nini freestyle na nini mo okay twaje freestyle mvuga iki ko mvuge kuki wa my topic na kugiye kugiye kudukubita freestyle ya Iyerekane. Oh numvaga ari freestyle sans oya ugiye kujya muri Iyerekane. Iyerekane eh ni ugiye kuturirimbira. Okay undi avuga gutya. Iyerekane urenze inyambo Iyerekane ufite ijambo katira abo bamagambiye. Iyerekane urenze inyambo Iyerekane ufite ijambo katira abo bamagambiye. Baby mama Marina Buff afite stand ya gutera ifemba dorera umwana ugendera rufa afite akaruko ni nk'abakwina afite sabuti kurura machine. Uyu mwana afite mind afite ubuhanga mu kujera imali live voice kuri Insta bavuga byinshi ngo ni rupita abandi ngo yaretse kwiga iteka hora na trigger this time no gutwika 2020 ya rubufu 21 ni ku ngufu ushoboye ikingu kaba umugi dream niyo move tugerekane dusokane nkugurira ifi numunyiro ndawugura nubundi sinteze kubikora abisi mugabanye fitina kuko mukundira okay yaman abisi mugabanye fitina utangira verse uvuga ngo baby na Marina Buff afite stand za gutera baby mama ubundi mwana baby mama Marina Buff afite stand za gutera ifemba Buff wavugaga n'ikiroho mani ni kibuno nyine tuvugishwe nakoze kukibavuga itamo ntuse ke bavuga ikibuno gasa Ibi kuye kwigwa. Eh! Cameraman. Ikinigiki. Vuga nyine ikinigiki. Cyangwa ikinigiki. Ndi cyavuka. Re umundi ibintu araga ibintu byo ibintu nge burana bayo umurese. Kumva ibintu byo guhisha abana mubabwira ibintu bitari byo. Ntaga ari byo nyine. Okay, afite stand za gutera ifemba washaka kuvuga. Nyine afite iyi. Ubujye ahagaze ikimero nyine umubonye she igihagararo yiwe sibyo ya gutera ifemba femba ninzara ifemba yes aroho rero winjiye mu buhanzi roho agakora umuziki wa rap kandi akabikora yirya kimara akabifatanya n'amasomo n'ibindi akakanya ndabona akamwenya ariko se kubera ko avuga ko afite umuntu ushobora kuba ari kumushyigikira mu rugendo rwe rw'ubuhanzi by'umwihariko akaba ari umubyeyi for real so uretse ibyo kandi kugira ngo ube roho hari izindi nzira wanyuzemo
arabantu hoye nabo mu buzima arabaguciye intege arabaguhaye motivation arabaguhaye courage natwe tuguhaye motivation nko turi kuri vanti motivation VANTI motivations nari nkotoye mu mbarire bibaho bro bose ntaze kunyirukana nabishobora tere wakini so urumva ya hari abantu bagiye bakuba hafi mu rugendo rwa rw'umuziki cyo byose fata amasegonda atatu kuri atanu utekereza amazina atandatu y'abantu bafite icyo bakumariye mu rugendo rwawe nurangiza ukore freestyle ubashimira y'amasegonda 30 kandi ibyo turabikora muri beat ya gatatu Biransaba mba mentioning amazina. Hey. Okay. This goes to everybody who supported me in my music. This goes to everybody who supported me in my music. Still. Kwanjikushimira buri munyarwanda kazi, buri munyarwanda, buri munyafurika. Ndetse n'isi yose gahunda n'abundi usakaza uyu muziki kure mu gicumbi. Amazina atandatu bampaye kugira ngo mbavuge karimwe nafashije mu rugendo nari ndimo ibibazo byari byinshi for the first time ndashimira bro wanjye in the blood wamfashije for the first time unyandikira ingoma yanjye ya mbere najyanye in the studio wampaye inspiration zo kuza kumesa uru rugendo nubwo rwari rukomeye ndashimira kandi no nitaba anakre Directory woman just so much for me This was hard to want my platform Black woman sangenda Mumu city For the first time around who got your body Wasi waka peki bandi Kandi manu kiwa Uba seka hunda Uka kiri dini None Tuhita Men Shimire umu saza Kerezo ji Kabone nuburi kumbaza Wibazishwa Nawuri muba Fashije muru ujen kontimo None reba hongeze Men baba bamwe buri gihe bifana kandi bafite abafana niganje ntitugana cyanje ni gusana rap sociology ikindi washimira ndashimira nera net ndashimira diane mama mukuru ndashimira va vanti vanti valensi nirenganya meni meni ntabwo njye nakurenganya for real in the game you was supporting me ndashimira buri muntu wese unsi Ndashimira buri muntu wese unzi Ndashimira va vanti ntirenganya Valence ntabwo nakurenganya So ngira mwabyumvishe umuhungu wacu roho byari bimeze ute Narindi mu mwuka nyine bana nafashwe mu Hari abantu baririmbye Directeur umyishoma bavuze yitwa Nitabana Crate Abisi babiririmye neza by the Yagwe mu kabit byarigwe mu kabit So iyi zero za beat eshatu ne naguteguriye kugira ngo tuziganireho dukubita ka freestyle tuka freestyle Iki cyo cyacu cyanyuma rero cy'ikiganiro The Talent Talk Show nicyo twise audience support kungize gutya ma nari ngiye kugwa audience support yeah audience support ariko kandi kabari support ya audience inyuze mu bibazo bakubaza kuko buryo bibazo umuntu akubajije yabari support aguhaye yo kongera kwitekerezaho so nigeze posting kuri social media zanye mvuga ko uyu munsi turi buze kugirana ikiganiro umuntu witwa Gisa Patrick ambwira kukubaza ibibazo bikurikira okay yambwiye ngo nkubaze iti cyangwe cyangwa yego uburyo muba mugaragara mwambara imyenda ihenze musa neza mufite ama dread ku mutwe cyangwa se n'ibindi byifungo byanyu mubihuza mute n'impano yanyu iki ngenzi ni ugusa neza cyangwa ukugira impano idasanzwe yabajije
nje cyangwa yabazaga yambwiye ngo ubikubaze wowe kuri nje nuko ni kumva ngo mfete uri umuhanzi kandi uri umuhanzi uri mwisi y'abantu mumeze kimwe so ufite uburyo nyina bagenzi we nawe mubikora mu nawe ndabona usa neza ufite na trete ngiye kwivuga ndasubiza giha kuri on my side so yewe kugira icyangwa kumva mureka reka mubaze ndabizi ari kubireba so gisa tuvuge ugiye mu misa ukusa wambaye slipper tuvuge like waho ndi kuvuga isubirajwi ukari subira ko ibintu bimaze kunyokama umwe ngakabaye twene nikoga gisa gucyo usa wambaye slipper nisengeri ubwo wajya mu misa umeze gutya rubeti ya cyako nyine ibintu byose bisaba gutegura tuvuge pasiteri runaka singiye kumishoninga yagiye natateye ipasi ntabwo yajya natateye ipasi kugatisika kari aho ngaho kugacongo rumva yambaye kostime rumvikana ariko tuvuge abantu basenga wenda ntarengeje kuvuga izina ariko sindivuze tuvuge umuhayana umupasiteri tuvuge ariko n'umuri ntiyabikora tuvuge nka gitwaza cyatuje nka pastoro tuvuge pastoro aya gitwaza tuvuge wenda ubu akaza kubahindurira mu misa yaje yashizeho dread nyine byaba bitangaje sibyo nyine umuntu bitewe na industry arimo wisanisha n'ibyo uri gukora niba uri umukanishi ugomba kuba wambaye ubujyane ibintu bya filime kugira grease itakujya mu maso niba uri umuganga ntabwo uzagenda utambaye itaburiya sibyo nanjye rero kuvuga kuba nshyiraho dread nuko mba mvuga ati ndi muri ariko n'ubusanzwe nuko mbikunda kwa sibyo njye nkunda dread kuvuga ngo kwambara ibihenze ntabwo ari biba bihenze sibyo ntabwo biba birenze nyine ko nyambika talento aba yandemeye nyine ku cyangwe mbangatema kandi mera ku cyangwe kumva agenda arankigurira inigi kubera mba nzikunda hari abantu ngaba bagenda bakababishya ngo inigi ngo nazitumije mu Burayi sibyo ni made in Rwanda mani umuntu njye ntago nababeshya sibyo gusa kagura nyine mani ni ibisanzwe kuvuga ngo nambaye aka staff kumva you know nta biba birenze n'ukujyanisha ntabyo kuvuga ngo ni umuhanzi n'abatari abahanzi bashyiraho dread yes n'abatari abahanzi bashyiraho dread nanjye mu minsi iri imbere nzazishyiraho cyane ko nzabukora arambaza rero arambwira ngo nkubaze ikibazo gikurikira the same guy Patrick arambwira ngo abahanzi abanyarwanda babaha amatwi amaso n'amaboko bakabaha imbaraga zabo babashyigikira kugira ngo bave ku rwego rumwe bagera ahandi ariko iyo mumaze gutera imbere mujya kunywa ibiyobyabwenge nk'urugero rwa Ish Kevin ufunzwe niba atari ariko wese nabikurikiranye neza azira kuba yarakoresheje ikiyobyabwenge cy'urumogi kiraba ari kwemera mu Rwanda guhingwa ariko gusa ku bijyanye n'imiti amurugero rwa Jay Polly ubufunze amurugero rwa ba Fireman bajyanye wa wabane DJ General na ba Gisa mugenzi we Gisa Kinganzo bose makariyeri yabo asa nk'ayagiye asubira inyuma kubera kuba bari bamaze kugera kuri apoje bagakoresha ibiyobyabwenge bagasubira inyuma aho yabajije abahanzi muri rusange yambajije ngo kuki abahanzi iyo mumaze guhabwa amatwi n'abanyarwanda babahaye umwanya wabo n'ubushobozi bwabo kubashyigikira mwitwara nabi mugakoresha ibiyobyabwenge ese nibyo bituma inganzo yanyu iganza ok icyo ni ikibazo cyiza kumva Gisa yabajije sibyo gusa wenda impamvu nyine mba mbona bimeze abahanzi babishyira muri izo kote ku bahanzi gusa ndakeka abahanzi ntabwo aribo bakoresha ibiyobyabwenge sibyo kumva tuvuge uwo Ish Kevin cyangwa bande bashari harya abaniga bose nyine tuvuge cyangwa ngewe rero sibyo tuvuge mu buzima busanzwe niyo ntaba ndi umuhanzi wenda nimba nari mfite iyo kamere yo gukunda ikintu tuvuge njye niba nikundira ibiryo kumva n'urugero cyane niba nikundira kunywa agakoma k'ababyeyi kumva ariko museka useshya uvuge niba nikundira umva nyine sibyo niba nikundira gukina basiketi
ndikuvuga nyine muri domaine zitandukanye kumva niba nkunda kuragira inka kumva niba ikunda kuba mu super manager ya mbega niba tuvuge muri mu bintu byose muri field zose kumva ngero ariko ngeruho ntari umuhanzi ndu wiyo umucyaro njamba kure nyine nta wunzi ariko nkuri byo nta muntu ubize niba ndu muhanzi kubera abankurikira nyine ibyo bintu kubera n'umuntu mbikunda nimbikora bizamenyekana sibyo ugasanga kubera ndu muhanzi ishusho mbigiye nyamara hari n'umushoferi ubikora hari n'umuntu umunyonzi ubikora hari umuganga ubikora nyine hari abantu babikora muri domaine zitandukanye sibyo ariko impamvu kubera abahanzi detect them like stars ninyenyeri zimurikira abantu niyo mpamvu yuri umuhanzi nimba ukora ikintu ni nk'inama naho abagenzi bange sibyo nimba ukora ikintu ubona kitari fresh kuri society yawe ubamo sibyo niba ukunda ikintu wakimutse ukajya kuba Jamaica babyemerewe sibyo ukajya kubifatirayo sibyo ako nimba uri mu Rwanda bitemewe nuko accepting amategeko ya society urimo ukareka ibyo bintu then ugakora music abantu bakakomeza kukubonamo yanyenyeri bamurikira instead yo kujya mu ibyo biyobyabwenge rero icyo navuga abahanzi bose ntago ariko bagira ute bakoresha ibiyobyabwenge sibyo like me the queen itoto ni toto yes toto ni toto ni sawa roho yeah nyuma rero yo kunyura muri ruho rugendo rwose rw'umuziki twavugaga akaba hari nabo uzirikana bagize icyo bagufasha muri urwo rugendo rwawe kugeza ubu nyuma y'uko aka kanya tubwiye ko wanyuze muri Nelanet ariko ntibibe gusa kubinyuramo gusa ahubwo bikaba ari n'uko wize ni ishuri ukiga ukigira ku baraperi bagenzi bawe ukigira kuri Nera nk'uwateguye competition n'abandi n'abafana bagize amahirwe yo guhura n'umubyeyi aka kanya akaba donc ari kugufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi process bro mutadusobanuriye ntadusobanuye na muzadusobanura ni mubona kibombwa what's your way forward yeah so my way forward so nyine bijyanye na future you know ntago tuba tuyizi future you know cause nshobora kuba ndi hano ariko ntazi intambwe ndi butere ariko nk'umugabo you need to plan something great so icyo nifuza you know nuko natera imbere mu muziki nkumva nkakomeza kwimana u Rwanda you know abantu bakamenya as roho nk'umusani sibyo okay amprise ndi umuraperi sibyo aho hari nk'abantu nyine bafata rap muri kote negative you know so nshaka kuba ko nyine ariko ntiwawe nta wabarenganya sibyo kuko tubona sinzi nyine wasa nyine hazaba amasengesho yo gusengera umuziki nyarwanda bijya bibaho ibyo bintu sinzi niba abantu bari muri federasiyo y'umuziki mu Rwanda mu Bwembwe bazaga nyine bazayipanga kuko hari igihe mana bari abarozi imana ugasanga wenda ni side imwe yaroza abaraperi ugasanga wenda ngiye kuvuga ngo abantu baririmba ugasanga batugendeye ariko si ibyo kubera nabo keka nimba abo baririmba nabo bagendera abandi baririmba mwene wabo ariko dukwiye nyine kuba abantu bazima muri sosiyete tu si ibyo so rero inzira yanjye iri imbere ni ugukora korera ingoma abantu bakunda ariko still ya zigurisha birumvikana ariko n'ubundi harimo n'utumesaje twihuta yes harimo n'utumesaje twihuta kandi zanjye nazanyu zabo mu myaka nk'iyanyu kandi ni isoko rikeneye muri iyi minsi yeah, exactly. zirakenewe so roho reka tugushimire ko wafashe umwanya wawe ukaza kuri Vanti Motivations kugira ngo dusangize urugendo rwawe rwa competition wari urimo na nyuma yaho uko bimeze ubwo nubyemera kandi ukabikunda ukabishaka uzatugezaho umusaruro w'ibyo uri kwakira muri iyi minsi ubwo niba hari ibyo muri guteka mu gikoni uzadusangiza natwe turyeho hari ibintu byinshi proje nini cyane abanyarwanda bayitegereze nini cyane nyine iyo mubwiye nini kumva nyine ntabwo njya mbere cyane bro yaman so ni nini cyane reka dushimire roho Mr. Roho iyo roho
So ni roho twari kumwe kuri kamera ya Vanti Motivations nge ndi Crezo G Samuelo Habimana waundi kuri kamera turi kumwe na Valence Ntirenganya chimire kandi na staff yose ya Vanti Motivations Jean Paul Habineza no era promise Valence nabandi mwese mukore bishoboka kugira ngo ibiganiro bya Vanti bibagereho gatanu kuri gatanu banyarwanda turabakunda mudushyigikire.